Twiteguriye neza nyuma yo gukina na Rayon Sports. Tumaze iminsi itanu twitegura Bugesera. Biragenda neza ku buryo twakoze imyitozo ya nyuma yo kugenda twajista amabararete, ko tuzahagarara tudafite umupira, ko tuzakina tuwufite. Ibyo twakoze uyu munsi, igisigaye ni ukuzareba ejo ko ibyo twateguye abakinnyi bazabishyira mu bikorwa, kuko nibo bafite pari niniya. No kuzareba iminota 90 kibo tubazatanga abakinnyi bashya mwongeyemo ntabwo ari bakeya kweza ko ngo biteguye guta umukino bari ku ruhe rwego kuko babakina umukino ku munsi w'ejo. Urwego barimo ni ukureba kuko ntabwo ari entraînement zifasha umukinnyi kuzamuka, ni match. Tuzareba competition kuko tugiye muri competition entraînement zirangije, kuko na match zizongera umukinnyi ugenda wazamuka. Abo dufite usibye Ndekwe na Bosco bo batangiye, kandi bari muri competition, bari muri championnat, bari muri Gasogi, bo deja batangiye gukina, bamaze gukina imikino ibiri, ubu ni sawa. Hariho abandi babiri tugomba kongeramo bazakina ejo, umva ko nabo entraînement ni sawa, ariko buri entraînement ni nka devoir gukora ama exercice, ariko match iba ari nka examen. Bukora nibo bagomba gupruva bakerekana ibyo twabazaniye, ibyo Kigali bategerejeho n'abandi ko babishyira mu bikorwa. Nibaza ko ari ejo tuzahita tuba evaluwa turebe ikibuze cyanye berekane ko bashoboye ko bakomeye. Urabona hari icyo bazabafasha yaba Alexi ndetse n'uriya musore mwakwe? Ya Alexi deja kuri taye n'ibyo akora mbona ko azadufasha, usibye ko umupira twe turatekereza tukareba tukavuga, ariko umuntu aba bifitiyeho par niniya ni umukinnyi, kuko niwe akina, niwe abazi ibyo ashaka, ariko nibaza ko azadufasha uko namubonye, kuko na match twakinnye ataramera neza, kuko aza namushyizeho icyumweru n'umupreparateur physique kugira azamure urwego, kuko yari yaje atari fiziki mubona atameze neza, ariko iki cyumweru dukoze mbona ameze neza. Igise ni ukuzareba ukuntu ameze n'uriya wundi Abdalla nawo wabonaga ko fiziki batameze neza, juste na travail des appuis, kuko n'abataka bagomba kuba bafite appuis nziza, barakoze. Igisigaye nk'uko ndiho ndabivuga ni ejo tukazareba tukatangira kuba evaluwa, ariko urebye uko bameze bazadufasha kuri level, kuko n'abataka atari babandi wavanye ku ruhande ushira ku hagati bo bya bindi bushakisha, ariko ubona bataka typique umva ko bazadufasha. Cyakuba Bugesera kuri ijoro ya 18 idafite umutoza Masoudi Djuma, hari icyo bivuze ko afekta kuri resulta?
ntamufite kubera afite arifite suspension no umutoza umutoza nuko twebwe tutu hano mu Rwanda dushira pari niya mu kumutoza ariko aratoza arakora iki ubundi kuri match nu do nabakinyi nibo bafite responsibility bakubira ko umutoza agaragara muri mita yo wateguye mutangira match kanza minute zitangira aba bafite match ku munoki nabakinyi nibaza ko kuba dahari ariko yarabatojeje abaye message je nibaza ko iyo ufite ekipe wizeye washobora no kwicara hariya mujya mubona mu makipe akomeye n'abatoza bahaguruka bavugikiye ko message urayitanga ufite abakinnyi bakomeye bakayikurikiza nta kindi aye Kigali mu makipe yabagoye mukino ubanza nako Bugesera mwananganyije hano ibitego bibiri kuri bibiri hari icyo mwahinde cyane cyane ku bijyanye no kugarira ku buryo mwize ko ku munsi w'ejo amakosa yari yakozwe ku mukino ubanza azakosoka oui ntabwo ari Bugesera gusa tumaze kunganya inshuro 10 0-0 cyane tukanganya ni ikibazo twatangiranye cyo championat ntabwo ari Bugesera gusa n'andi makipe gena nakubwira ko uko tutangiye championat ubu nabyo tumaze kunganya na APR Lyon Sport yadutsinze nayo twaranganyije muri Ale ariko nibaza ko turo turafata izindi ngamba tureba ibitagenze neza muri Ale twa dufite déséquilibre muri équipe offensivement kuri attaque kuri za finition ntabwo navuga ko twabura des occasions ko twaburaga abashobora kudutsindira nabyo ni handicap kuri ekipe kuko ntabwo wa defenda iminota 90 wabonye occasion zirenze ebyiri udatsinda kuko habaho ikintu cyarirashima kuri defense nibaza ko niyo mpamvu twibanje cyane kubaka ab'imbere turebe ko byadufasha kubona iyo equilibre kuko ekipe nziza niba ifite attaque nziza wafazari wagira ekipe ifite abataka batsinda umwanya ari wose aho kugira defense ikomeye idafite attaque kuko iyo utsinda ekipe itisubira inyuma ikadefenda nibaza ko niyo mpamvu babwira ko twari dufite déséquilibre nayo nakomeje kureba ukuntu nagenda nubaka ibi ekipe iri équilibré défense milieu attaque ariko nibaza ko ubu ibyo tumaze kugeraho Bosco nandi kubaza wabonye ko habayeho kuzamura bakoze aka équilibre gato twese tugira icyo bita acceleration muri jeu vitesse muri jeu ubu gisigaye no kureba sasa kuri attaque finition amokazio tubona ko dushobora kwita tuyabyaza umusaruro kuko ugomba kugira n'abafiniseri babandi muri okazio ebyiri eshatu babona mu gitego kimwe nibyo turakora Kocha ubusanzwe ubushize waravuze ko ufite effectif noya nubundi bisubiza ari bikiya kuri banda tuje agakanya nabo ufite ntamanga tumenye kiti uri mu misiri ntabwo ufite suspension ya Eric Zidane igisubizo kiraza kuri kiki No igisubizo ni ugushaka mu bufite buri abo mutoza mu bikomeye byose ugomba gushaka solution abandi bahari tuzahita tubakinisha ntabwo ari ibyo gusa no kuri attaque effective ni noya kuko urebye no muri attaque nk'abatwongejemo n'abanyamahanga urumva ko abasigaye n'abandi bataka twakinishaga n'abanyamahanga ntabwo baza muri liste urumva ko dufite nakoze ekipe imwe idafite abandi bashobora kuza urumva ko ni kubera turi muri Ale bidashobora ko wahita wubaka ukora de double kuri za poste zose ariko tuzakomeza kuri tugendera kuri iyo tugenda dukora de ama tubahinduranya uko bimeze ariko ntabwo wahita ugira ntabwo nakubwira ko ubu Margeke na Alexis mfite ekipe ya 22 bose bashobora kwinjira nako hazabaho ikibazo cy'abanyamahanga batiti bagiye hagati kugira uzabona undi yinjira ahubwo hariho ba fiston bizaba ngombwa ko akina kuri poste zose ufite janvier marezma afite janvier akina ahantu hose usibye mu izamu nashira ariko yadapta muri za imyanya yose ngomba kubireba ibi byose ni ibintu n'ibibazo tuba duhura nabyo ariko utashobora kugenda uvuge ngo ni ukabivuga ariko nk'uko wabibonye ni uko ariko
ndio obligé gukina isigaye gomba gukina imikino yose nawo wabufite abakinyi 10 n'umwe gomba kubakinisha nigiye kureba niki nakora coach ha umukinyi wanyu wagati kwizera pira yagiye gukora igeragezwa mu gihugu cyagana ntiyaritsinze habari gahunda mufite igihe azagarukira no muzahitamo mu integara mu ikipe cyane cyane ko atari akabakinye mero kagenda ya nuko ntazi impamvu za mutsinze niba ari iki niba yakije niba ariko ça m'étonne beaucoup yari kwitsinda kuko nena mpangiye no gahunda yo gukora hano ntago yari vraiment fit ku buryo wavuga ngo yayi nange byarantangaje kuba yagiye ngo gukora test naramubaje buritari sinze ukuntu bano bitekereza ariko iyo ari kubitsinda nako ahubwo nari kumwataga mvuga kumbe baratubeshaga wari muzima ariko nibaza ko byari bigoye kugira atsinde test kiretse niba ari kugenda ni presence gusa iyi niyo yari kuba test yari kwitsinda présence yo kuza ntakuri ikintu nakimwe yari kwitsinda ariko présence niba baramukoresheje nibaza ko atari kwitsinda kuko icyo nabonye ntabwo arabumera neza.